Oh. Jangwani. Yes. Aha, twakubonye rero noneho. Umutata ariko arahari. Ngo urimo urashaka kumushimuta. Rafiki yangu hari ukuntu avuga ngo iminota 180 mu kiganiro cya mbere cya siporo mu Rwanda. Wakoze cyane senior Sam Karenzi, wakoze cyane senior Kazungu Clement. Ko tongeyeho Miss Naisa. Wakoze cyane Miss Naisa, ariko sha uwo muhungu ni igitangaza kabisa. Ngo abantu bamaze iminsi ariko bababona mu mihanda ya Kigali. Ngo wowe na Naisa. Oya. Ni rafiki yangu, ni petite sœur. Ni petite sœur kabisa, ni inshuti yanjye. Wumva umuntu muba muhana muri domaine imwe nyine ya siporo, of course ni sister, ni sister. Baragushinja guceceka, byaba bihurirana no kuva ku mwanya wa mbere. Hari indirimbo ya Platini yaririmbiye umu ex we ko wakonje. Ati ko wakonje utagitwika. Mi nauzo maneno cecetse nabaho ndetse ko ariya ntunze ndavuga, ntabwo nareka guceceka, ntabwo nabireka. Ikindi nta gishya, nta bwoba. Buriya byari kuntera ubwoba cyane iyo biza kuba ibi bihe ntarabinyuzemo. Nibaza ko sezo zigera kuri 2 zishize nagiye ntwara n'ubundi igikombe ku isegonda rya nyuma. Muribuka ngira ngo match yabereye i Rusizi, Kiyovu yagiye ikagwayo. Uribuka match yabereye ngira ngo Nyagatare. So uribuka match igikombe nigeze gutwara ngira ngo AS Kigali yagiye ikire ikagwayo. Ni ibintu menyereye, nta kintu na kimwe cyantera ubwoba. Ngira ngo niyo wajya ku migabane iyo ari yo yose uzababwire ko APR izatwara igikombe. Uriteguye kugeza ku munsi wa nyuma? Kugeza ku munota wa nyuma. Ikintu kitanteye ubwoba na gato ni abakonkera mfite. Buriya nicyo cyari kuba kinteye ikibazo, ariko ndabazi kandi abizi neza ko irasenyukira kwa Etincelle tu. Baradandabirana. Uyu mwaka ni ibikombe 3, simbona Mukura muri Stade Amahoro yongera kuntsinda. Yantsinze muri retour ya shampiyona, ariko finale y'igikombe cy'amahoro simbona ishobora kuwukoraho. Niyo yonyine nari mfiteho ubwoba. Ubwo urumva rero yo ni ibikombe 3 uyu mwaka, icya mbere cyaragiye hasigaye 2. Nta kintu na kimwe mbona cyatuma ntatwara ibikombe 3. Mukura se yageze finale. Ubwo uhise ukuramo Polisi na Rayon ikurwamo tayari na Mukura. Ndi finali ngira ngo Kazungu Clement mwe munitegura, ndimo ndategura ibirori bikomeye fe y'iyi sezo yo kwimika rya zina nababwiye. So ni ibirori bizabiteye ubwoba, ntabwo nakwimikwa rero mfite igikombe kimwe cyangwa 2. Wari kubitwara. Ubwo aho ngaho turimo kunyuranaho gatoya cyangwa kubisikana, kuko ngiye tombora ikiba navuze ko Rayon Sport na APR zigomba guhura finali. Amahirwe yari ifite yo kwiyageza finali byarayangiye. Simbona rero mu kibuga ubushobozi bwo gutsinda Mukura bufite. Buriya amahirwe yari ifite n'iriya forfait wenda 3 byari kugorana, ariko kimwe ndabona simbona Rayon Sport. Mbonye mu kanya nanditse ko Rayon izakina na Mukura ku Mahoro. Abafana mbonye abafana ba Rayon bikanzemo batabyizeye neza, bifuzaga gukinira Nyamirambo. Ngira ngo baravuga bati Mukura yaradutsindiye, ntago byari byiza gusubirayo. Ntago, ariko aho bashyira hose iriya Mukura nabonye biragoye kuri Rayon Sport kabisa, biragoye. Wowe Polisi se urizera kuyikuramo nayo aricyo kintu ateze amakiriro? Ko APR yizi cyane benshi yawari. Reka ngira ngo na match ari nuko ngira ngo n'ubu Lamine Ba ejo bundi niwe twari turi kumwe na Ramfute, arimo aramubwira ati n'ubu kuva izi saa sindaryama ngo sinzire. Nibaza ko match iriya match bararangiye muri ya match ari twakabaye tuvuga ibindi. Okaziyo 1-on-1 na Gardie aradepoza umupira uramwangira. Simbaza ko na retour n'ubu ngubu twakabaye tukivuga. So wabonye ko hagiye abamutumara chance gusa, ariko match mba narayirangije muri are. Simpamya neza rero ko ari amakosa yabaye muri retour ashobora kongera kuba finale. Yo ni itegeko nyiniho kandi biragoye cyane. Simbizi sinanabiherukanyira ngo bishobora kuba byarabayeho rimwe APR kubageze finale igikombe cy'amahoro ngo itakaze. Iriya muhogo mukina hari abavuga bati mpira muhogo sana, mwarimu ntago abafana bemeranya nawe. Gipira ndaguteye. Ati niba udashobora gutsinda Etincelle i Kigali. Uzashobora Polisi y'amashami yisize urusenda ukanganya na Rutsiro ibyo si Kigali ukwirema agatima. Nahise yigeze kubona akantu yigeze gushyiraho k'umutoza ni Sampaoli, sinibuka neza. Avuga yuko yaje kumenya yuko possession de balle cyangwa kwiyorera umupira atari ngombwa, icy'ingenzi ni uburyo match irangira. Nibyo koko ntabwo byagenze neza kuri match ya Etincelle, ariko nicyo kiranga Club Giant. Ukugwa kwayo si ikibazo, ahubwo uburyo ureactinga nyuma yo kugwa niyo itandukaniye n'izi kipe zindi mu gihe zo zigwa zikararambarara. Ariko twebwe ni gute iyo uguye ureactinga gute? Nibaza yuko turi buze kuza kubyerekana kuri match ya Rutsiro y'umunsi w'ejo. Biraduha icyizere kuko ku munsi w'ejo ku cyumweru mu masaha 12 n'indi minota n'ubundi wa mwanya wanjye ndongera ngo usubire. Uzawurara ejo? Ejo ni itegeko tebo, muzongere muyirebe, nzaba ndi ku mwanya wa mbere. Ku ruhande rwanyu nk'abafana b'ikipe ya APR, uruhare rwanyu narwo rurakemangwa muri iyi minsi. Jangwani, mwiteguye mute kumanuka i Rubavu gushyigikira ikipe yanyu? Ngira ngo nk'uko ubivuze koko, nibyo, iyo ntabwo ari abafana ba APR gusa, ni ku isi yose, abakunzi b'amakipe yose. Iyo ikipe wenda ngira ngo itarimo iraperforminga nk'uko babyifuza, ngira ngo bagerageza gucika intege. Ariko ndanabashimira, by the way, urebye match ziheruka zose bagiye bitabira. N'iyi ngiyi rero turi muri mobilisation iteye ubwoba, ngira ngo twamaze abantu barimo bariyandikisha ku mabasi, amabasi yamaze kuboneka, tugomba kumanuka ejo i Rubavu. Ikijyanye n'ubutoza, nk'uko nkunda kubivuga, sindi mu mwanya mwiza wenda wo gukota, ariko nk'uko ubuyobozi bwavuze yuko hariho abantu b'abatekinisiye bashinzwe kuziga imyitwarire ya shampiyona, bakareba biri muri kontara, bikubiye muri kontara, ibyo bamusabye n'ibyo yatanze, bakicara wenda bakagena umusaruro wiwe, bakareba nimba bakomezanya cyangwa se hafatwa izindi ngamba, kuko nibo babishinzwe wenda kundusha. Ariko icyo dukora twebwe nk'abafana ni ukuba inyuma ya ekipe, ni ukuba inyuma ya ekipe, nta kindi. Ngira ngo iyi course nk'izi ngizi barazimenyereye, saison zigera kuri 2 zishize nuko byagiye bigenda, ariko n'ubundi bikarangira still n'ubundi the band ngira ngo apfuye. Nibaza rero ko n'iyi saison nibahumure rwose, nibahumure, igikombe cya shampiyona tuzagitwara. Uyu munsi nk'abafana ba APR ntacyo muranyuzwe n'uburyo ekipe imeze, ntacyo musaba ubuyobozi, ntacyo musaba abakinnyi, mwebwe murumva icyo musabwa gusa ari ugufana ikipe, mwizeye neza ko izatwara ibikombe byombi irimo ihatanira? Ngira ngo nk'uko nari mbikubwiye, twagiranye inama n'ubuyobozi, butwizeza yuko bashyizeho groupe cyangwa se y'abantu b'abatekinisiye bashinzwe kureba imyitwarire na résultats z'umutoza. Hanyuma fin ya shampiyona batubwira yuko bazicara, cyangwa se fin ya saison bazicara bakiga ku mutoza, bakareba ibyo bamusabye bikubiye muri kontara, ibyo yayiyemeje, ibyo yasinyiye, nimba yarabigezeho ça va, nimba atarabigezeho hafatwe ibindi cyemezo. Ariko twebwe nk'abafana, of course, amarangamutima yo ntiyabura ikipe idatsinda cyangwa se bitagenze neza, ariko nyine amarangamutima agomba kugira aho arangirira, nyine ni ukubabara cyangwa se ukishima, ariko nta mwanzuro na muto cyangwa se ntabwo turi mu mwanya mwiza wo kuba twafata ibyemezo muri ekipe, kuko nabibabwiye, ubuyobozi bwatubwiye ko hari groupe y'abantu babishinzwe, nibo dutegereje rero umwanzuro wabo bitewe n'ibikubiye muri kontara. Match yo ku cyumweru yo ntacyo ibivugaho? Match yo ku cyumweru ndabona ku munota wa 78 centre ivuye iburyo, mwataka wa Etincelle akadepoza, bikarangira 1-0. Oya Jangwa, ko uri kuvuga iyo résultat, wabirose cyangwa yarakunaniye kuyitsindira i Kigali, uzayitsindira i Rubavu? Match ntizisa, ngira ngo Mukura twatsindiye hano, igeze iwabo iradutsinda. Si ubwa mbere twatunganyirije i Kigali tukajya we tukabonera 3. Match y'ejo simbona abahungu uburyo ejo nabonaga bameze, uburyo nabonaga morale ibarimo, imyitozo, uburyo wabonaga bafite inyota, uburyo ubona umujinya bafite, sha Musa simbona kuresista, biragoranye. Wasiri ngo iriya screenshot tuzayigumana, ngo yiteguye kuguma ku mwanya wa mbere, ngo sinzi, ngira ngo ni B&B nabonye bavuga ngo wawumazeho ngo umwanya amazi amara urume rumara ku byatsi. Wowe urabibona ute? Iyi weekend birahinduka, urasubira ku mwanya wawe? Abakinnyi b'abahanga mu magare Karenzi ngira ngo ujye uyakurikirana, akenshi ujya ubona ko batarwanira gutwara etape, ahubwo ikibashishikaza ni ugutwara turu. Uzarebe burya abakinnyi batizera niba baba barwanira utu etape ngo ku musozi ngo sigire ngo etape iyi reka ndwane nayo nyitware, agakora amasprinteri. Ntabwo rero turi kurwanira etape, turarwanira turu. Ntabwo muri kurwanira atatu, murashaka igikombe. Umuhanga wagenda abara iminota gusa. Umuhanga agenda abara imibare, abandi baba basiganwa bati nta bushobozi, reka ntware aka etape cyangwa byibura nzavugwe muri iri rushanwa. Jangwani utangaje ibintu bikomeye cyane. Nk'umuzamuzi wazamutse neza ku misozi, ariko ngo bashaka mayo jaune, mayo jaune. Jangwani twebwe ntabwo tubara etape, turabara turu. Uravuga kabisa, uravuga pe. Ibyo bintu wabitekereje gute? Ubwo muri make ejo ku munsi w'ejo prediction yawe ni ibitego bingahe, ku cyumweru ni bingahe? Baka yambwiye ko afite igitego. Baka atakinnye se azaba yakinnye, azabitsindira kuri benshi se? Oya afata ko ari muri 18 kandi igitego cyo ndakwereka screenshot ndaza kuyikohereza. Jibril Watarawe akiva iwawe yambwiye ko aje kuba meilleur buteur, kandi urebe statistique muri match 6 afite ibitego 7. Wowe ni buri match byo ni ibisanzwe, ntabwo njya muvuga ko turabimenyere ko ari uguscoring. Ubwo ni 2-0. Ubwugarizi nta kibazo ufite se ahubwo? Ntabwo ufite bw'ubwugarizi.